Hello my people, it's me Omotari. Uyu mukobwa mubona muri screen zanyu ni umukobwa wahisemo kureka ibindi byose akibera umumotari atitaye ku bamuca intege. Twaraganiriye atubwira byinshi ku nkuru y'ubuzima bwe. Mu by'ukuri ni inkuru iryoheye amatwi kumva kandi dushobora gukuramo isomo ry'ubuzima. Dukurikire turunguka byinshi, murakoze. Aha. Muraho neza, nitwa Joyeuse, umumotari. Abantu benshi bibaza uko nageze muri uyu mwuga w'ikimotari. Uyu munsi naje kubabwira uko byagenze. Ubundi uko byatangiye, nkirangiza kwiga amashuri yanjye yisumbuye, nafashe umwanzuro wo kujya kwiga mécanique automobile. Ndayiga ndayirangiza umwaka wose. Ariko mu bwana bwanjye nakuze numva nziga moto ko nayikundaga. Mu rugendo rwanjye rwo kwiga mécanique automobile nabifatanyije no kwiga moto. Ndayimenya, ngira igitekerezo cyo kujya gukorera catégorie. Nkimara kubona catégorie nahise mfata umwanzuro wo kujya gushaka moto nkajya mu muhanda. Nkimara kubona moto nahise ntangira akazi. Byari bigoye ariko narabishoboye. Ngitangira akazi ntabwo byari byoroshye, byari urugendo rurerure. Urugero nko kuba umuntu atazi ahantu, kuba umuntu atazi karitsiye zimwe na zimwe, ugasanga abuze umugenzi kubera ibyo bintu. Ariko buhoro buhoro nibwo rugendo, igihe cyarageze ahantu hose ndahamenya kugeza na n'ubu. Muri urwo rugendo rutoroshye rero hari imbogamizi ngenda mpura nazo kuva natangira na n'ubu. Abantu bakibaza bati: "Se uradutwara utugezeyo? Ese uranshobora?" Ugasanga ni ibintu biguca intege, ariko kubera uzi icyo ushaka bikarangira ubitsinze. Abantu benshi bibaza niba nkunda akazi kanjye, bamwe bakambaza ati: "Se ugakora kuko ugakunze cyangwa ugakora ko kubura ukugira cyangwa ugakora ku bw'indi mpamvu runaka?" Akazi kanjye ngakora kuko ngakunze kandi nakagiyemo mbishaka, ntabwo ari ukubura uko ngira nuko ngakunda. Ibyiza mbona muri aka kazi, nungukiyemo inshuti nyinshi, nungukiyemo abantu b'umumaro, namenye ahantu henshi, aho ntazi narahamenye, mbese nabonye byinshi byiza. Ni akazi kantunze, kamfasha kubona amafaranga ngakemura ibibazo bimwe na bimwe, ndetse nkagira n'abo mfasha. Inama nagira urubyiruko ni uko rutakwishyiramo ko akazi keza ari ako mu biro gusa. Akazi k'ikimotari ni akazi keza, ni akazi kiyubashye bitewe n'ugakora, kandi ni akazi kakugirira umumaro ugakoze neza, ukava hamwe ujya ahandi ku muntu ufite intego. Intego yanjye rero muri aka kazi ni ugukora cyane nkiteza imbere, ndetse ngateza imbere n'umuryango wanjye, ngashishikariza n'urubyiruko gukora cyane bakagira aho bava n'aho bagera. Kuntuma cyangwa se indi serivisi igendanye na motari, wampamagara kuri 0786523335. Murakoze.